Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abahe umugisha abarinde, Uhoraho abahe umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, Uhoraho abahe umugisha abarebe neza abahe amahoro. Mwaramutse neza bana b'Uhoraho. Uhoraho abahoreho nk'uko namwe mumuhoza ku bugingo bwanyu, roho zanyu, imitima yanyu ndetse n'imibiri yanyu. Mumwizirikeho, ni igihe. Ndabasuhuje namwe bana b'umubi. Uhoraho abababarire kuko mutazi ibyo murimo. Ikiganiro nyigisho cy'uyu munsi kirareba ko umumarayika wa 16 wa Kabali witwa Hekamiya. Marayika murinzi Hekamiya ni marayika wa 16 mu irondo ry'abamarayika 72 bakora irondo ryabo umwaka wose. Ni marayika murinzi w'abantu bavutse itariki 6 z'ukwezi kwa gatandatu, 7, 8, 9, 10 n'itariki 11 z'ukwa gatandatu. Ni ukuvuga hagati y'itariki 6 kuva ku itariki 6 kugera ku itariki 11 z'ukwezi kwa gatandatu. Marayika Hekamiya ni Imana yubaka isanzure. Yitwa un Dieu qui érige l'univers. Un Dieu qui érige l'univers. Ni marayika wagutse cyane, kuko namwe murabyumva kugira ngo ubashe kubaka isanzure bigusaba imbaraga nyinshi n'ububasha bwinshi. Hekamiya ashobora kuba mugari nk'uko isanzure ringana. Ni ibintu bidashoboka kuba wavuga uyu mumarayika murinzi uko angana, kuko we ubwe ni nk'isanzure. Afite ububasha n'imbaraga bidasanzwe. Ni marayika ugira ineza nyinshi muri we n'imbabazi nyinshi. Ntabwo ari ugutinya, ntabwo ari umugome. Hekamiya ameze nk'umugezi utemba umanuka uva ku musozi muremure cyane. Bigusaba kumwumva. Uyu mumarayika akunda gushyira ikirangantego cye cyangwa se ikimenyetso cye ku bintu bidukikije. Iyo urukundo rw'uyu mumarayika murinzi rwerekejwe ku mibereho yacu ya buri munsi, ineza y'uwo mumarayika ikunda kugaragara mu buryo bw'imbaraga nyinshi n'ububasha bwinshi. Marayika wa 16 Hekamiya wa Kabale atanga ububasha nyabami. Nibyo abo arinda bose ntabwo bashobora kuba abami cyangwa abaperezida, ariko bagira ubushobozi bwo kuba abami mu byo bakoramo cyangwa se aho batuye. Ibi ngibi murabizi. Hari igihe usanga nk'umuntu mu kazi akoramo ari umwami, ari we ukora icyo kintu wenyine, ari we ugikora neza, ari we abantu bashaka. Hari igihe ushobora kugera muri quartier bakakubwira bati umuntu w'umugabo muzima ufite ijambo rizima
uri muri iyi karitsiye ni kanaka. Haba abaturage, haba ubuyobozi, haba abakuze n'abatoya, ugasanga niwe biyegereza mu buryo bwo kumugisha inama, bamufata koko nk'umwami kuko afite ijambo rifatika, afite ukuri muri we, afite ubudahemuka. Abantu bayoborwa kandi barindwa n'uyu mumarayika ni abantu bakunda kubaho ari abantu biyubashye kandi bagira ubushobozi n'ububasha. Nta muntu cyangwa ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kubaka ikamba rya zahabu uyu mumarayika murinzi wabo ashyira ku mutwe wabo. Akenshi bakunda kugendana ikimenyetso cy'urukundo rw'Uhoraho rubariho ku buryo bugaragara iyo bakurikiye inzira y'ukuri, bigatuma ububasha bwabo burushaho kugenda buzamuka muri domene nyinshi, haba mu rukundo, mu by'amafaranga, icyubahiro muri sosiyete ndetse n'imibereho yabo muri sosiyete. Ese ni izihe mpano n'ububasha marayika wa 16 Hekamiya, marayika murinzi, atanga? Ku bijyanye n'urukundo, indoto abana Hekamiya arinda, nimvuga abana wumvemo ni abantu bose bavutse kuri iriya tariki, kuva ku itariki 6 z'ukwa gatandatu kugera tariki 11, waba uri umusaza waba uri umukecuru. Muri iyi mvugo tuvuga abana Hekamiya arinda n'abana be. Ku bijyanye n'urukundo rero, abana be indoto yabo ihinduka ukuri. Ni ukuvuga buri muntu ufite Hekamiya nk'amarayika murinzi ashyira imbaraga mu bikorwa bye, noneho ibyo yafataga nk'inzozi n'indoto bigahinduka ukuri. Mu kwifashisha no kwambaza marayika wa 16 marayika murinzi Hekamiya, urukundo ubwarwo ruhinduka ububasha. Aha rero bigatuma noneho uwo arinda agenda yerekeza ku wundi muntu nanone nawe ufite ububasha, ufite ineza kandi w'umukozi cyane. Ku bijyanye n'amafaranga, abantu arinda bakunda gutsinda mu buzima, cyane cyane kubera ko bagira ijambo rifatika, baravuga rikijyana. Babasha mu buryo bworoshye kuvugana n'abantu bakomeye, bityo bakabivanamo inkunga nziza cyane kugira ngo bagere ku mirimo ikomeye mu buzima bw'umujyi batuyemo, akarere ndetse n'igihugu cyabo. Ibihembo, imishahara n'ibyo bahembwa bigenda byiyongera uko igihe gihita. Bagirwa inama yo gushaka inshuti mu bantu bafite ububasha mu bintu by'icungamutungo. Ku bijyanye n'ubuzima bwiza, ni kuvuga sante, kugira amagara mazima, marayika Hekamiya wa 16 arinda by'umwihariko agatuza, ariko cyane cyane igifu. Iyo uwo arinda yagize za crise z'izo ndwara, ushobora kumwiyambaza agahita agutabara. Icyo gihe aguha kongera kuba muzima kandi vuba. Gusa ugirwa inama, niba urindwa n'uyu mumarayika, ugirwa inama yo kwita ku mirire yawe, ikaba ari imirire witayeho ifite impagarike. Ku bijyanye n'imirimo, nubwo abana barindwa n'uyu mumarayika Hekamiya batabasha wenda kugeza ibintu ku ntego bari bariyemeje mu rwego rwo hejuru cyane, ariko usanga ari abantu bakora ibintu bifatika kandi bashyira impinduka mu mibereho y'abantu.
Aha ngaha rero usanga nk'uyu mwana urindwa na Hekamiya aho akora yarabashije guhindura ibintu uko byagendaga, akazanamo ibindi bishyashya, kandi bagakunda guhirwa iyo bakora nko mu kwigisha ibintu bya tekinike, ibintu by'amashanyarazi, iyo bigisha urugero nka sisiteme hydraulique, cyangwa se iyo bakora mu bintu bya communication. Mu bintu bijyanye na initiation ésotérique, iyo aba bantu bagiye mu kwiga no kumenya ibijyanye n'ibyahishwe kandi by'ukuri, bituma bagira ubuzima bw'imbere muri bo buri hejuru cyane. Bavandimwe, hano ku isi twishimira gutunga amafaranga, twishimira gutunga amazu, amamodoka, nuko ariko rien ne vaut la spiritualité. Nta kintu wagereranya no kubaho mu nzira yo mu mwuka, imitekerereze yawe yerekeje ku mwuka. Mu buryo bwo mu mwuka ubona intego y'ubuzima, intego y'ukuri, ubona ikinyoma kikuri imbere kizengurutse hose, ukwiye guhunga kandi wirinda. Ibyo wowe ufite byose, inzira yawe mu mwuka ifunganye, biba bimeze nk'impeta ya zahabu yashyizwe mu izuru ry'ingurube. Bavandimwe, utari mu mwuka, utazi umwuka icyo ari cyo, yakira ubutunzi abutaba, akabwicara hejuru akiyita umukire. Uwabashije gusobanukirwa inzira yo mu mwuka, yakira ubutunzi abugaba mu babukeneye bagenzi be. Agira ubwenge mu buryo bukomeye bwo kumenya ko ibyo afite akwiye kubisangira n'abatindi nyakujya, abakene, imfubyi n'abapfakazi, abarwayi n'imbohe. Utabaho mu mwuka yibwira ko azaguma mu mubiri ubuziraherezo. Ubaho mu nzira yo mu mwuka amenya ko umunota uwo ari wo wose yava mu mubiri agahura n'ikibambasi cyanditseho imigenzereze ye n'imikorere ye mu isi y'ababaho mu mubiri. Utari mu mwuka ntamenya ko zahabu y'ukuri iri hano ku isi ari ukennye ukwiye guha kugira ngo wibikire zahabu mu ijuru. Ibyo kubyumva bisaba kubibwirwa n'uhoraho direct. Urukundo rwo gukunda mugenzi wawe ntabwo rushobora kuva mu mitekerereze yawe udafite urukundo nyarwo rw'uhoraho. Urukundo rwatuma ushaka kugura imodoka n'amafaranga uyafite, wabona mugenzi wawe urenganye bagiye kumushyira mu munyururu azira miliyoni 1 cyangwa 2, ubizi neza ko arengana, ukemera ukamugura, ugatanga amafaranga ukayamwishyurira, ugatanga n'ayamande ukamukiza umunyururu, urugo rwe rugatekana. Ibyo nta rukundo rw'utagendera mu mwuka rwabishobora. Ni wa wundi ufite ubuhoraho muri we, ni wa wundi ufite isano rifatika na se uhoraho, ni wa wundi uzi yuko uhoraho Uwiteka umwami nyiringabo ari ugaba, ari utsinda, uri munsi ye akaba no mu ngabo ze ahora atsinda mu buryo butagaragarira abatari mu mwuka. Niho umenyera yuko uhoraho Uwiteka umwami nyiringoma
ubwami bwe ari twe tubwimakaza hano ku isi, tugaragaza ineza n'urukundo biva ku Uwiteka. Muri iyo nzira y'uhoraho Uwiteka umwami nyir'ibihe, niho mu buryo bwo mu mwuka twumvira neza yuko duhoraho, nta rupfu rushobora kudusingira, twambuka tuva mu mubiri bikitwa urupfu, dusubira mu rugo. Ni umuryango ducamo, nta kindi biri cyo kitari umuryango. Ariko iyo ubaho utari mu nzira y'umwuka y'ukuri, wambuka umuryango wagera hakurya ukahasanga urupfu rwa kabiri. Ngiryo itandukanyirizo ryo kubaho mu mwuka no kutabaho mu mwuka. Ni byiza yuko umenya yuko inshuti zawe za mbere ari abatindi nyakujya, ari abakene, ari izo ndarushyi, ari izo mfubyi, ari abo bapfakazi, ari abo barwayi badafite gisura na kirengera, ari izo mbohe. Marayika wa 16, marayika murinzi Ekamiya, akoresha ubushake bwawe washyize mu bikorwa kugira ngo aguhindure urukundo rugenda mu isi y'abariho. Marayika wa 16 Ekamiya, marayika murinzi wabavutse tariki 6 kugera kuri 11 z'ukwa gatandatu, ni marayika wa 8 mu bakerubi, ukoresha imbaraga ziva ku mubumbe wa Uranus no ku mubumbe w'ukwezi. Uyu mumarayika ni ishusho akaba n'indoro y'abamarayika, akaba ububasha ndetse n'ubutware. Abashisha kuzamurwa mu buryo bw'umwihariko, ubukire no kumenyekana. Abo arinda bahabwa ububasha mu buryo bworoheje, bakabasha kuzamuka mu buzima barimo. Bagira ikintu cyo kujora mu mbaraga nyinshi, kureba ibintu bakabyitegereza mu kuri kwabyo. Usanga uyu muntu urindwa na marayika murinzi Ekamiya, marayika wa 16 wa Kabare, usanga uyu ari umuntu wubashywe mu buzima bwe kandi ufite ububasha. Ibikorwa bye iteka usanga byivugira. Iyo ushaka nko kugira ngo urebe ububasha n'ubushobozi bw'umumarayika Ekamiya, reka ngo wenda nk'urugero rushobora kukorohereza uburyo bwo kumwumva neza. Tekereza uri nko hejuru y'umusozi muremure, hakaba hari umugezi utemba umanuka ujya mu kabande. Uba wumva ufite ubwoba kuko uri hejuru kuri uwo musozi. Ubwo bwoba ndetse bwiyongera iyo urebye hasi aho wa mugezi utembera n'aho ugarukira, wumva wamanuka ukagwa. Ubwo urabyumva uri hejuru y'umusozi. Nanone iyo uri hasi y'uwo musozi aho utangirira, nanone ukitegereza umusozi hejuru, ubona n'aya mazi amanuka, nanone ugira ubwoba nka bwa bundi wagira uri hejuru, kuko uba wumva uwo musozi wakugwira n'ayo mazi yagutembana. Ariko niba ugeze aho ngaho, waba uri hejuru waba uri hasi, ugafunga amaso, ukumva uko umuyaga ugucaho, ukumva uko ayo mazi atemba akongorera, uko ugenda wumva ugutemba kwayo bikongorera biza mu matwi, wumva hari ahandi ugiye,
wumva hari uburyohe urimo wumva muri wowe no kubaho no kumera neza, icyo gihe uba ufashe bwa bwoba wari ufite uri hejuru y'umusozi cyangwa bwa bwoba wari ufite uri munsi ya wa musozi ukanuye, ukabihindura ubwoba bwiza, une peur positive. Uba wumva harimo akantu k'ubwoba ariko ufite n'ibyishimo byo kumva ubaye ukundi kuntu, urimo urongorerwa nuko gutemba kw'ayo mazi, waba uri hasi urabyumva, waba uri hejuru ku musozi urabyumva, umuyaga uri hejuru kuri uwo musozi urakwinjiramo ukumva ugiye ahandi hantu, niba uri no hasi y'uwo musozi ayo mazi atemba arakumanukanira igihu gikonje cy'ayo mazi, igihu ayo mazi aturukanye hejuru ku musozi, urongere wumve ibyishimo muri wowe, ujye en extase, utwarwe bwa bwoba wari ufite ukanuye ureba hasi uri ku musozi hejuru, cyangwa bwa bwoba wari ufite ukanuye uri ku musozi hasi ureba hejuru, cyangwa se wari ufite uri ku musozi hejuru ureba hasi, ubuhinduye une peur positive. Ni iki ngiki tugomba kwiga mu buzima. Hari byinshi turebera hejuru, hari na byinshi turebera hasi, ariko icy'ukuri nicyo ureka kureba ibiri hejuru n'ibiri hasi, ugafunga amaso ukumva icyo wumva muri wowe. Bya bindi byaguteraga ubwoba kuko biri hejuru, cyangwa ibyaguteraga ubwoba kuko biri hasi, ibyaguteraga ubwoba bitewe n'aho uhagaze, byose iyo ufunze amaso wumva icyiza cyabyo, ikibi ukagishyira ku ruhande. Uko niko gutsinda hano ku isi. Ikibi cyose jya ushaka icyiza kikirimo, ibyago byose ugize, inzitizi zose uhuye nazo, ikibi kikubayeho jya ureba icyiza uvanamo, ureke kureba ibibi gusa. Nk'uko nabibabwiye, imbaraga z'umumarayika Yekamiya ni imbaraga n'ububasha afite ni bigari cyane. Uyu mumarayika aha abana arinda ububasha bwo guhuza ukuri n'indoto zabo nk'uko nabivuze, ariko abaha n'ububasha bwo kumva bafite amahoro hagati yabo nabo ubwabo. Nibyo uyu mumarayika koko afasha abantu kuvana ijagarara mu mitekerereze yabo, ibintu by'imihangayiko, ubwoba, za depression, ubwoba bwo kuba mu bantu benshi, bya agoraphobie n'ibindi. Imbaraga ze n'ububasha bwe byigaragaza ku kigero cy'imitekerereze y'abantu no mu gucika imbaraga kwabo. Ahangaha akabafasha kuzamura imitekerereze yabo, nubwo ihungabana n'imitekerereze mibi biba byaje mu mitekerereze yabo, baba batazi inkomoko yabyo. Zimwe muri misiyo za Yekamiya ni ugufasha abantu bafite ingorane mu mitekerereze yabo, akabafasha kwemera ubwoba bwabo n'imihangayiko yabo, bakabirebana amaso abihindura bizima, hanyuma bakaza kubona uko babikubura bakabikuraho. Kubihindura bizima ni iki? Ni ukureka kurebera ikintu hejuru nk'ugiye guhanuka, ni ukureka kurebera ikintu hasi nk'ugiye kugwirwa n'ikintu, ugafunga amaso ukajya aho ikiri hejuru n'ikiri hasi bitagusingira. Uba uri mu kabwibwi, uri hagati ya bibiri mu mikorere yabyo hadasingirwa, naho umwana w'uhoraho akwiye kuba. Yekamiya ntabwo akunda ko abana arinda babaho mu bwoba no kujagarara bitabaho umutekano. Akunda kubona bafite umutuzo mu buzima bwabo, bahuza, kandi imbaraga z'imbere mu mutima bakazubaka. Iyo wiyambaje uyu mumarayika aguha imbaraga zo gutsinda ubwo bwoba bwose no kubasha gukomeza gutera intambwe wigira imbere.
Abana barindwa n'uyu mumarayika wa 16, marayika murinzi Yekamiya, babaho ikimenyetso cy'urukundo rw'Uhoraho ndetse n'ikimenyetso cyo kugendera mu kuri. N'abana usanga begereye Uwiteka cyane. N'abana usanga bagira iminyeganyego cyangwa vibration ziri hejuru mu kijyanye n'umugambi w'Uhoraho cyose, muri plan divin cyangwa dans le plan de Dieu. Niba ushaka kumenya neza Uhoraho n'abamarayika, uziyambaze Yekamiya, kuko azatuma ubasha kujya en contact, azaguhuza n'umugambi w'iby'ijuru, azakangura ikimenyetso ufite muri wowe, nk'uko buri marayika afite ikimenyetso cyangwa icyo nkunda kwita ikirangantego. Azakangura muri wowe icyo kimenyetso ufite cyawe utazi. Buriya buri muntu wese ahava akagera afite ikimenyetso cye, nk'uko mubona aba marayika buri wese afite ikimenyetso cye, nk'uko azagenda bibereka, na buri muntu afite ikimenyetso cye. Icyo kimenyetso cyo gituma uhura n'umucyo ukumurikira mu nzira ukwiye kunyuramo kugira ngo usange Uhoraho mu bwami bwe. Ni gute wakwiyambaza Yekamiya? Iyi invocation ye iteye mu buryo bwayo. Navuga yuko ari ibyo wiyaturiraho. Bivuga ngo iki? Je suis le plan. Je suis le plan de Dieu. Je suis la manifestation du plan de Dieu sur votre plan. Je suis celui qui est la manifestation de Dieu pour servir Dieu. Je suis celui qui extériorise la manifestation de Dieu à votre plan. Je suis celui qui bâtit les mondes nouveaux pour apporter la présence manifestée en votre présence. Je suis celui qui sait et qui accomplit. Je suis celui qui voit et qui sautait. Je suis le chemin de votre accomplissement. Je suis la voie que vous avez choisie. Je suis le lieu que vous bâtissez. Je suis l'idéal que vous comprenez. Je suis la demande de Dieu en votre présence. Je suis celui qui vous annonce cette demande. Je suis la voie du service au service du plan. Je suis la présence de Dieu au service du plan. Par moi, vous voyez, vous savez et vous accomplissez. Merci à vous de votre aide et de votre manifestation. Yekamiya, je t'accueille. Amen. Kanze byinjiremo mbijagajage ndebe ko nabishyira mu Kinyarwanda. Je suis le plan d'umugambi. Tumuteguro se. Umugambi w'Uhoraho. Ndi kugaragara k'umugambi w'Uhoraho ku mugambi wawe. Ndi ukugaragara k'Uhoraho kugira ngo nkorere Uhoraho. Ndushyira ahagaragara ukugaragara k'Uhoraho ku mugambi wawe. Ndi uwubatse amasi mashyashya kugira ngo nzane ukuhaba ko kugaragara kwabyo aho uri. Ndi uzi kandi ndi ubyuzuza. Ndureba nkaceceka. Ndi inzira y'umwuzuro werekezamo.
ndi inzira wahisemo, ndaho ugomba kubaka, ndi icyerekezo wumva neza, ndi ubusabe bw'uhoraho mu kubaho kwawe, ndi ukumenyesha ubwo busabe bwawe, ndi inzira mu y'imikorere y'umugambi, ndi uri mu kuhaba k'uhoraho mu mikorere y'umugambi. Hamwe nanjye ubasha kureba, ukamenya, ukabasha gukora. Urakoze cyane kubw'ubufasha bwawe no kuhaba kwawe. Hekaniya, ndakwakiriye. Amen. Ntabwo byari byoroshye. Hano hari igifaransa cyanditsemo mu kwandikwamo gutyo nuko. Reka mbabwire Hekaniya rero, elema ye, signe astrologique byose mbabwire na Zaburi, hanyuma dusoze. Rero ndashaka ahangaha mu bitabo ko marayika Hekaniya wa 16. Marayika Hekaniya wa 16, elema ye ni umwuka, domicile zodiacale, ibyo ntabwo ndabibigisha, ni kuri dogera 16 kugera kuri 20. Donc signe astrologique ni Gémeaux. Hanyuma tujye kureba Zaburi ye, imugize. Hekaniya Zaburi ye ni Zaburi ya 88. Izina rye ubundi ahangaha baravuga ngo Éternel Dieu de mon salut, jour et nuit je crie, je suis en ta présence. Zaburi ye rero ni Zaburi ya 88, umurongo wa mbere niwo ugize izina rye. Murumvamo la présence de Dieu en toutes choses. Murumva ukuhaba k'uhoraho muri byose. Kayo nguko. Zaburi ya 88, izina rye rikava mu murongo wa mbere. Bana b'uhoraho, n'uhoraho abagenderere, abayobore, abasobanurire ibyo mutabasha gusobanukirwa. Uhoraho ababera umugisha muri byose, uhoraho abarinde.